abagabo bafite uburwayi iyo batanga amaposho barakankama ariko bona ndi beneri goragabere yego uburwayi we twabanye muganga we utuvurira ubuntu twabonye muganga we utuvurira ubuntu twabonye muganga we udacana uturere we ntareba uturere we cyangwa se amasura we twabonye muganga we twabonye muganga we iyo imfubyi yimusanze we nayo arayivura akujyana mu cyumba cy'umwijima kidashobora kubonekamo umucyo n'umwe yarangiza akagukanga agati uravugisha ukuri cyangwa bakuramira bakomerere nabi mufite amazi angahe dufite amazi 6 muyakoresha iki turayakodesha abanyakubaho angahe 800 none wasanya angahe 200 vugisha ukuri nta yandi ufite nayasize mu rugo bakurambere mu mbari byose urabyivugira abaje imbere Yesu tuvuga cyane amen Ashoni nagiye gusenga mu gitondo pura n'umwana hafi y'imyaka 20 waraye mu kabari bamuhetse agenda burira abapanda abasore babaye nk'intama umukobwa wa nari rushapu abapanda akava kunga gapanda undi note we mbega umukobwa we ufite uburwayi we ni gicuri mbega ubusambanye buriho mbega ubunyura ku telefone mbega ubunyura mu media atandukanye mbega uburwayi tugiye gusenga Imana yafashwe ryari yafashwe kera uburwayi bumazeho igihe ariko mwami Yesu wabishaka wadukiza ndabashuje mu izina rya Yesu nyongerera kukasha urakabyara uragaheka haleluya ibi ni ikira haleluya yego di ndabashuje abakozi b'Imana Imana bahimigisha rubona muraho Pastor Michel cyarimo kumbaza ngo simperuka ariko ndaje Imana ishimwe Imana himbaza Gosheni how are you mahoro naganze Imana ishimwe Imana himbaza uririmbye hano waba ugiye gutwara amasaha ukaba aririmbye barahari uteye chorus nanone waba urimo gusubiza ibintu inyuma kuko amakorasi arahari yego uvugije ipendo nabonye timu hano abatera haleluya barahari abavuza impundu n'iz'abagabora haleluya noneho rero reka dukoreshe umwanya uringaniye twumve icyo umwuka abwira amatorero duhurire kwa Mariko ibice 9 umurongo wa 17 na 21 ndakoresha umwanya uringaniye kugira ngo muririmbe Mariko ibice 9 17 na 21 aranditswe ngo umwe muri bo aramusubiza ati mwigisha nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga mwahageze 21 rero nagendereye Yesu abaza se ati ngo ni se uwo mwana yafashwe ryari twarangije muntiza amaso n'amatwi mwese mundebe dukoresha uyu mwanya yafashwe ryari nagiye gushaka uyu murongo mu Gifaransa
kugira ngo ndebe uyu muntu wasemuye ibyo yashaka kuvuga. Njya muri Bibiliya bita Theobe, haranditse hakabisobanura neza. Haravuga ngo combien de temps cela lui arrive-t-il? Ibyo bimubaho inshuro magana ngahe zingahe? Yafashwe ryarisi. Reka nganire namwe gusanga muganga Yesu kandi ukamubwiza ukuri. Tuvuge cyane amen. Ntabwo njya muri za teoloji nyinshi, ndarasa ku ntego ubundi muririmbe. Haleluya. Gusanga muganga Yesu kandi ukamubwiza iki? Iyi ni imvugo Yesu yakoresheje asa naho harimo guhendahenda papa w'uyu mwana waruje kuvuza. Iyi mvugo uyibona usanga Yesu yarigize muganga, usa naho ari mu biro cyangwa yakira kuri reception kwa kundi badufa consultation. Donc iyi ni langage consultative. Yakoresheje langage consultative. Kandi tari consultative yonyine, ahubwo langage consultative et émotionnel. Ni imvugo ya kiganga ariko irimo n'amarangamutima y'impuhwe. Yesu agira impuhwe. Iyo umuntu akuzaniye ikibazo mu buryo bwiza bwo gutanga keya, ukoresha imvugo y'imvamutima, mbonye ikinyarwanda cyiza, y'imvamutima y'impuhwe. Uko agutakira ntabwo umukankamira. Hari imvugo ukoresha, ye baba we, yo bambe, ese mama, ayiwe, nuko nguko se arushaho kukubwira ibimuremereye. Hanyuma se yaragukubise koko? Cyarankubise. Yo. Hanyuma se wakoze iki? Nanjye nagikubise isafuriya. Ayiwe. Uko ugenda umwakira n'imvamutima akubwira ibintu byose, wamukubise isafuriya. Ubwo se yarakubwiye ngo iki? Nuko atari kwakungura igitenge. Ibyo gusa. Hirwa nyine. Hanyuma se ngero karyana. Hanyuma se mukubita isafuriya koko? Narayimukubise. Ye baba we. Bambe. Ese nuko byagenze. Ibintu byose arabikubwira. Mwagize neza kuza kwiyereka Yesu. Amashyi ku Mana yacu. Gusanga Yesu ukamubwiza iki? Ukamubwiza iki? Abahanga bavuga yuko hari abantu bagera kuri 3 cyangwa barenga abantu bakunda kubwiza ukuri. Utabesha, ntago wamubesha, ntibishoboka. Uwa mbere bavuga ku isi y'abazima ni dogiteri, muganga. Ntago wajya kwivuza iryinyo ngo uvuge ko urwaye urutoki. Byanga bikunda upuwenta ahantu urwaye. Ntago wamubeshya kuko ushaka kugira gute? Mumbarize ngo urashaka gukira. Kandi urijyana. Kandi kubera ko abaganga aheshi baba ingume, baba bakeya, urazinduka we, urashikora. Nubwo tubatutanga we, batatutanga twaje kare, mwe tutanga. Iyo ntebe ni yacu. Ugakuruza ikibuno paka. Oya twaje kare dogite, nitwe twabanje. Basi urashikora kugira ngo udatayamara masa. Abanje imbere Yesu tuvuga cyane gane. Ayaya. Urashikora, urakanura kugira ngo udatayamara masa. Tubwe dutanga di. Twazindutse natwe turashaka kumubona. Iyo umubonye rero
dogiteri umubwira neza uburwayi, ni wowe umubwira, ntabwo umubwira ko urwaye ugutwi kandi urwaye inkorora. kandi uba ufite morale we. Uzi ko wivuza n'indwara itakujyanye, ntawe atavura rero burya. Ntawe atavura n'ukomeye musanze aramubwira ati ese ubwo ati ndwara iryinyo, asama nawe ati ijya hirya ukozeho, arashaka kumwereka uburwayi. Abaje imbere ya Yesu tuvuge cyane amen. Uzi ko banyumvise barashaka kugira gute? Hari igihe rero umugire umugisha dogiteri wawe ukamutera ko dogiteri ati utingira n'akandi kantu kwibere, reka nze nkakwereke. Yabikubajije ko wivuzaga iryinyo ugiye kumwereka kwibere gute? Nuko wizeye ko yagira gute? Mbega abana beza, amashyi ku Mana yacu. Ayaya kuza muri iteraniro n'umugisha, nje niruka none nanjye mbonye akadiho k'umwuka wera. Hanyuma agira ubushobozi burya dogiteri kugira ngo agukize. Niwe wenyine ushaka kuvuga ati rero urakuramo imyambaro yose wagiye uri muzima. Niwe wenyine ushorera umudamu wawe ukamwijyana ko dogiteri mundebere, amaze iminsi araraniha undebere ibimunihisha. Ari undi wamumuha dogiteri ndebere umugabo wanjye sinzi ibyamuteye, nta kirya nta gisinzira. Bakinjirana mu cyumba mama cyo korungu ngo basigaye binjira muri salle dope, barabyemeye. Hariho n'abasista mukinjirana akamwopera ureba cyangwa akamukorera consultation ureba, kubera ko ushaka kugira gute gukira. Kireka ngo umukecuru umwe niwe agiye kwivuza, bavuga ati rero umukecuru indwara yawe sanga uriya muganga aragufasha. Ngo arebye asanga umuganga bamwoherejeho arangana n'abuzukuruza be. Ngo amugezeho muganga aramukonsulta, aramusuzuma, hanyuma ati rero umukecuru uburwayi urwaye jya ku gitanda hari ukuremo imyenda nkomeze nkurebere. Ati mwana wa ukongana ukunguka imbere yawe mwana wa. Ariko fedefe yaje kumvira muganga. Abaje imbere ya Yesu tuvuge cyane amen. Uwa kabiri ndihuta babwiza ukuri ku isi abahanga bagenzuye ngo ni umupfumu. Umuki warahambaye rero, umubwiza ukuri yakoresheje ubwenge bwose n'amayeri yose n'ubwesikoro bwose n'iterabwoba ryinshi. Umupfumu akubara ugihinguka mu bikingi by'amarembo byiwe. Ukuje niko akubara. Iyo uje mu ijipe azamura ibiciro, iyo uje n'amaguru arazamura, akubara bitewe n'ukuje. Akakwakira ugira ngo ni umuntu usanzwe yambaye nk'uko kwawe, ukatangira kumubwira ko umushaka. Yarangiza akakubwira ati rero reka njye kukubariza abakurambere cyangwa ubundi buryo akoresha. Uzi ibintu akoresha, akujyana mu cyumba cy'umwijima kidashobora kubonekamo umucyo n'umwe. Yarangiza ntabinjira bari babiri, yarangiza akamiramiza, yarangiza akikinga inyuma y'urusika cyangwa inyuma ya rido cyangwa muri plafo cyangwa ukundi kuntu yabigenje, akagusiga muri uwo mwijima uri wenyine. Yarangiza akagukanga agati uravugisha ukuri cyangwa abakurambere bakumerere nabi. Harya ngo witwa nde? Nitwa Marijane. Waturutse hehe? Ukabona isi irakugwiriye, uragenzwa n'iki? Naragatowe rwose. Wagatojwe kubera iki? Umugabo wanjye arankubita. Uvugisha ukuri. Aguhora iki? Ngo ndamusuzugurara. Byose urabyivugira.
waturutse hehe? Waturutse he? Naturutse iriya mu majyepfo. Mufite amazu angahe? Dufite amazu 6. Muyakoresha iki? Turayakodesha abanyakubahwa. Angahe? 800. None wazanye angahe? 200. Vugisha ukuri. Nta yandi ufite, nayasize mu rugo bakurambere mu mbabare. Byose urabyivugira. Abaje imbere Yesu tuvuga cyane amen. Ariko Yesu agira neza. Yesu yatuvuye neza we. Dore Yesu ni mwiza we, twabonye muganga. Twabonye muganga we, utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we, twabonye muganga. Twabonye muganga we, numugira neza we. Abashi twabonye muganga we, twabonye muganga we. Twabonye muganga we, udaca amafaranga. Twabonye muganga we, utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we, utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we, udaca n'uturere we. Ntareba uturere we cyangwa se amasura we. Twabonye muganga we, twabonye muganga we. Imfubyi imusanze we, nayo arayivura. Murashaka gutera haleluya? Haguruka utere. Oya, urashaka gutera haleluya? Haguruka utere. Twese tuvuge cyane ngo amen. Twese tuvuge cyane ngo amen. Yamara kugukanga sha, ibintu byose urabimubwira kubera iterabwoba. Yarangiza akakubaza ikikugenza uti ni amahoro, ndashaka intsinzi. Kubera ko yamaze kuguhabura no kugukanga, akajya munsi y'urugo yaguha igufwa rya rusake barayeje bundi, yaguha igiti cy'umuyenzi cyo munsi y'urugo kandi wabisize iwawe, akaba ati ukenyerereho ntihazagira umuntu ukibona, n'isazi ntizabimenya. Niyo mpamvu hari abantu bajya kuramutsa abakanga. Niyo mpamvu hari abantu badasuhuzanya mu gitondo, burya ni kondisiyo. Niyo mpamvu hari abantu badashobora kugera mu rusengero, ati nugera mu rusengero uzarara upfuye ukabona arahunga. Niyo mpamvu hari abantu. Dushimiye Kristo Yesu tuvurira ubu. Uwa gatatu soza ni Alpha akaba na Omega. N'umwami Yesu Kristo. Amashyi ku Mana yacu. Uzi ukuntu avura muri systeme nziza. Atanga keya we, arahenda we. Ukuntu avuga ngo ariko warubizi hose, waruzi ko Efurayimu yivanze n'ayandi moko. Uzi ko yameze imvi z'urutarutari, ariko kandi Efurayimu ntabwo abizi. Uzi ko abanyamahanga bamumazemo imbaraga. Uzi ko Efurayimu ageze ku rwego ameze nk'inuma y'injiji. Yanyoni ishimwa ishushanya umwuka wera, Efurayimu yarenze urwo rwego amera nk'inuma y'injiji. Uzi impamvu bavuze inuma igira ibintu bibiri biranga cyangwa bitatu. Icyambere, inuma yapfakaye igenda yonyine, ntiwayisanga isomana n'ibijwanga cyangwa n'ibishwe. Igenda yonyine. Yego.
niyo nyoni utasanga muri za sakabaka cyangwa mu mafundi cyangwa mu zindi nyoni, irimenya. Ni inyoni ihorana smartness, ntabwo abana amababa yajwangaraye. Ni inyoni y'isuku, niyo mpamvu ushushanya umwuka wera. Efurayimu ngo yarenze aho ngaho ngo amera nk'inuma y'injiji, ngo abanyamahanga bamumaramo imbaraga. Ku gisoro arakina ku gisoro arakina, ku ikarita arongorana mu makarita. Efurayimu uzi ibintu akora? Uzi ibintu akora Efurayimu? Uzi ibintu akora Efurayimu? Uzi ibintu akora? Efurayimu araguza ntiyishyura. Efurayimu yabaye umwesikoro. Efurayimu ntago wamenya ibyo. Nuko Uwiteka ahenda akongera akavuga ngo yemwe abareshye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Erega ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, nta nubwo umutwaro wanjye uremereye. Dore ndakugira inama, ngwinungureho umwambaro w'isoni z'ubwambure bwawe. Abankunda ndabacyaha kandi nkabagira inama. Gusanga mugabo ukamubwiza iki? Ukamubwiza iki? Hari uburwayi bwinshi soze, hari uburwayi bwinshi, abantu bararushe, abantu bararemerewe. Ejo nagiye gusenga mu gitondo, mpura n'umwana hafi y'imyaka 20 waraye mu kabari bamuhetse. Mbega uburwayi we, mbega uburwayi we. Bukeye mpura n'abandi 5, abasore 5, harimo umukobwa umwe yabazonze, umukobwa umwe yazonze abasore 5. Agenda burira abapanda, abasore babaye nk'intama. Umukobwa ubona ari rushapu, abapanda akava ku agapanda undi. None we mbega umukobwa we ufite uburwayi we ni gicuri. Yo mbega uburwayi we, mbega uburwayi we. Abagabo bafite uburwayi iyo batanga amaposho barakankama, ariko bonandi beneri mbega uburwayi we, mbega uburwayi we. Abagabo bamwe na bamwe batakiri mu mwuka wera. Data we mbega uburwayi, mbega uburwayi, mbega ibyaha bikabije, mbega ubusambanyi buriho, mbega ubunyura ku telefone, mbega ubunyura mu media atandukanye, mbega uburwayi. Tugiye gusenga Imana, yafashwe ryari? Yafashwe kera. Uburwayi bumaze igihe, ariko Mwami Yesu wabishaka wadukiza. Ubika amaso dusenga. Turashaka gusengera umuntu ushaka kwakira Umwami Yesu n'umukiza. Twese twigire ijuru, ntago ndi burenga aha ngaha. Nihangane twigire ijuru, teraniro ryose twigire ijuru. Yafashwe ryari? Ugukagira ngo rero wafatwa nta mwanya afite. Wafatwa nawe wafatwa. Wa munabi wose n'uburwayi bwaguteye burimo kwataka ubugingo, nawe wafatwa. Nawe Yesu yagukiza, ntago ukiri nk'uko wari uri imbere. Waba warafashwe ryari? Yesu ari hano kugira ngo akweza gutunganya. Hari umuntu uri muri riteraniro, uhari ijambo ry'Imana rikozeho, utarakira Umwami Yesu cyangwa wasubiye inyuma, barahambura ikiganza tumusengere. Urahari muntu w'Imana? Yewe urahari. Ntabwo dutinda, ni muri konseri. Urahari, ngurambura ikiganza tugusengere. Waba uhari? Urahari, ngurambura ikiganza tugusengere. Yewe muntu utakiri mu buntu bw'Imana, nawe urabizi ko wataraye, urabizi ko ibyagiye ibyaya mu nzira zitandukanye, urabizi ko utacyuzura umwuka wera, urabizi ko nta n'idini ukigira, urabizi. Urahari ngo tugusengere, ntabwo turi butinde. Hari umuntu uhari ngo arambure ikiganza tumusengere Imana. Urahari. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Nanje kubabwira uburwayi buriho, ariko Yesu yakweza yagutunganya. Reka dusebe Pastor Meshaki azatambuka asenge.
ijambo ry'Imana twese ritutunganye twese tuvuge cyane amen. Bana data mu izina rya Kristo Yesu, cyubahiro ni icyawe hano mu isi no mu ijuru cyakire. Wewe waducunguriye Imana mu maraso yawe Kristo w'Imana. Teraniro riri imbere y'amaso yawe daye. Wewe waduciye imanzi mu kiganza cyawe. Ndasabira abera bose ushikamira muri wewe. Uturinde ya mivu, turinde ubutware bwa Satani. Wubaka ingo z'abakristo, ingo z'abizera. Uturindire urubyiruko rwacu, uturindire n'igihugu cyacu. Ureke ivuga butumwa risakare muri bose. Rihamagara abatunzi, rihamagara abakene, rihamagare abize n'abatize. Nibereke ubwiza bwawe n'iby'ubugingo. Turagushimiye kuko watumenye kuva kera isi itararemwa. Utugirire neza, uzaduhoze kuzasoza amahoro. Umunsi tuzaba mu iteraniro ry'abera. Mu izina rya Kristo Yesu. Reka twerekeze ibiganza ku mwigisha, tuvuge ngo Imana imuhe umugisha. Tugiye kugera mu cyiciro cya nyuma, ariko mbere yo kugera muri iki cyiciro cya nyuma hari ijambo rivuzwemo, sinzi niba namwe muryumvishe. Ni Yesu wabajije umurwayi ngo wafashwe ryari, kandi nawe birashoboka ko ushobora kuba warafashwe. Nta muntu utarakira Yesu nk'umwami ngo tumusengere. Ese nta muntu waguye kugira ngo Yesu amukize? Uhari wazamura ikiganza ushaka kwakira agakiza. Zamura ikiganza niba uhari. Uhari wazamura ikiganza hejuru. Ubwo burwayi bwawe azi ko bufite ariko yagukiza. Nta muntu ushaka kwakira agakiza. Nta n'umuntu wasubiye inyuma ushaka kugaruka mu murongo. Ubaye uhari wazamura ikiganza. Uyu mwanya ni uwawe. Niba udahari turakomeza. Nahaguruke. Komera Imana amashyi. Ngwino tugusengere. Ngwino tugusengere. Wowe kwihagararaho nawe. Mwongere Imana amashyi. Muze tubasengere. Ntabwo iteraniro ringana gutya rishobora kuburamo umurwayi. Oya, ntago yaburamo. Ariko Yesu arashaka kugukiza uburwayi bwawe. Urabizi ko udakijijwe, urabizi nawe haguruka uze. Ngwino. Wongere Imana amashyi. Urabizi ko ukora ibyaha, urabizi ko waguye. Muri iri teraniro turashaka kugusengera. Niyo yaba ari umwe gusa mu ijuru impundu uzavuga. Haleluya, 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 haleluya. Nawe turakurindiriye. Ngwino tugusengere. Ntago biteye isoni. Oya. Tuza
kuko isezerano ryayo riri ibyishimo n'amahoro n'ubugingo buhoraho. Imana
birashoboka kuko yabikubwiye ukiri mu mibabaro ariko irindi jambo ryawe ikarikurikirana ibyo yavuze byose bizasohora ariho ibyo Imana yavuze uri mu rusengero ariho n'ibyo yakubwiye mu cyumba mwiherereye ariho n'ibyo yakubwiye utari wagera hano ibyo Imana yavuze byose ubwo mubitegereze nubwo utabona inzira Imana irayibona ibyo yavuze byose niko bizasohora niba ufite isezerano Imana wihangane reka gushidikanya Imana ntabwo igibeshya kandi ntihinduka ibyo yavuze byose hariho ibyo Imana yavuze ubuvumo bwa Samatare hariho n'ibyo yakubwiye wagiye muri murya ibibazo byarakuzerereje mu butayu hose urahaze ndetse no mu buvumo no mu mazi winjiyeyo ibibazo byaragutembereje igihugu cyose urakizi ariko ibyo mvugo y'Imana ubwo mugendane nayo natwe yajyaga ibitubwire tukajya tubona nta nzira ariko twatinze ku Mana ubu turimo turabona agacu ibyo Imana yakubwiye n'ukuri ntuzarambirwa no kubundeba gusa wiye kukubera ibihamya urya Imana irindi jambo ikarikurikirana ibyo Imana yavuze byose niko bizasohora niba ufite isezerano Imana wihangane reka gushidikanya Imana ntabwo igibeshya kandi ntihinduka ibyo yavuze byose ndakumenyesha yuko Imana ntiyari yabuze ukwigira ntabwo Imana yabikubwiye ishaka kukwikiza ntabwo Imana yabikubwiye kubera ko rabushoni ruswa Imana yabivuze ibishaka komeza uyitegereza tumaze iminsi muri 7 n'ubu sindayarangiza ngewe ndayasoza uyu munsi namwe murabibona naho Imana yaravuze byongera kubyisanga we ibyo Imana igivuga byose niko bizasohora niba ufite isezerano Imana wihangane reka gushidikanya Imana ntabwo Imana ntabwo igibeshya kandi ntihinduka ibyo yavuze byose ibyo yavuze byose bizasohora ibyo yavuze byose Haleluya nukuri ibyo yavuze byose bizasohora ibyo yavuze byose bizasohora wizera irya mvugo yayo nukuri bizasohora ibyo yavuze byose bizasohora